Ndashimye cyane kubwo Imana bahaye ikaze muri ibi byigisho Imana iduha amahirwe kugira ngo tujye tuganire ku ijambo ryayo izina ry'Imana rihabwe icyubahiro tumaze iminsi ndumva ari iminsi yo kuba ine tutarimo turakora ibyigisho n'impamvu zitandukanye siko ibyigisho bitari bihari si n'indi mpamvu ahubwo ni umwanzi ariko Yesu yaramunesheje mu gitabo cyitwa intambara ikomeye twabwiwe yuko tudakwiriye kuvuga imbaraga za Satani nk'aho Imana yo idafite imbaraga rero reka dushime Imana ibihe iduhaye kugira ngo dukomeze ibyigisho byacu muribuka yuko tujya gutangira nababwiye ni Satani azarwanya ibyigisho cyane muzamfashe tubisengere mbabwira na background nayo ibyo Satani yabirwanyije mbere kandi ntabwo yarekeye si n'ibi gusa ko nyuma y'ibi tuzakomeza no kwiga n'ibindi Satani nubwo ari umurwanyi ntabwo ari umunesha Yesu amurusha imbaraga reka tubishimire Imana mu by'ukuri habaye imbogamizi nyinshi zituma buri munsi bidakunda yuko twiga nk'uko twatumenyereye urabona yuko mfashe amasaha yo kumanywa ntabwo ndaho nari nsanzwe nkora ibyigisho narababwiye ko nakoze urugendo rurerure ahandi rero hari abantu baba bacuranga imiziki cyane amasaha y'umugoroba ku buryo narabigerageje mbona ntibyakunda kandi mu gitondo abantu bitegura bagenda mu buryo butandukanye ariko aya masaha baba bakiryamye bamwe niyo nzajya mprofita nibikunda twige nibidakunda tuzageza nsubiye aho nari ndi mbere dusubire ku masaha yacu asanzwe murabyihanganira kuko ijambo ry'Imana ryavuze ngo tugomba gukora mu gihe gikwiriye n'ikidakwiriye ubwo mu gihe kidakwiriye ni icyo ngicyo ndabizi neza ko hari abari ku kazi hari abari ku mashuri ariko icyiciro kiragumaho umuntu wese bugire ishyaka ryo gukurikira n'ubundi ko ntituragera ku musozo nzajya kuvuza igice cya 2024 uzagira ishyaka ryo gukurikira n'ubundi azakomeza kuri cyo kuzageza aho tuzasoreza Imana yabwe icyubahiro ndi kubona bari live Damuru, Eveni, Aristarike, Angororano, Angel n'abandi mwese Imana ibaho umugisha kandi nshimye Imana kubona arabashije kurya n'ubwo ari amasaha mbi neza ko bigoye ariko nta bundi buryo Satani n'umwanzi rero ntabwo afite uburyo n'ibindikiza kamera ngo mbereke n'ubu turatangiye ariko dore imvura itangiye kugwa ariko ntabwo tubihagarike amen ntabwo tubihagarike turakomeza nzi neza ko Imana yari yaremye imvura ubwo iraza kwiyaranja n'iriya mvura iyo tugiye gukomeza ijambo ry'Imana amen munyemerere rero duce bugufi Imana icyubahiro buri wese aho ari maze dusenge dutangire igitabo cyacu cy'icyo cyiza cyane reka dusenge Imana yacu turagushimiye cyane izina ryawe riraza icyubahiro dushimiye yuko utuyoboye kandi dushimiye yuko udufungurira amahirwe kugira ngo tugire tugire ijambo ryawe tujye kwiga iby'umuhanuzi w'ibinyoma niwe wabatubwiye ko mu bihe bya nyuma hazabaho abantu b'ibinyoma dukeneye kumenya ngo ni bande bityo tubirinde natwe dutwaye ubutumwa tumenye tuti ese ni iki ijambo ry'Imana ryavuze ku bantu b'ibinyoma hato nk'ababwiriza tutazaba abantu b'ibinyoma tutanabiyize tutanakazatugusha muri uwo mutego n'abakurikira ijambo waturagije tukazasoza bumvise bayobotse ubinyoma kandi bagomba barahamagara kuyoboka ukuri koresha ijambo ryawe Imana kugira ngo twigishe kandi turakwinze kugira ngo tumusore icyigisho ibyo kwiyegurira byimbitse nsaba Imana atamu izina rya Yesu amen amen nduba muri kunyumva neza Beatrice Imana iguhe umugisha nari ngiye kubivugira hano Beatrice ndagusuje cyane Imana iguhe umugisha muri Amerika ndabizi ko muri nijoro na bya bindi wanyandikiye ndibuze kukubaza nyuma ntitusoze icyigihe turaza kuganira nyuma n'abandi mwese Didine Ingabire Dudu Elise n'abandi mwese Imana ibahe umugisha mureke twinjire mu ijambo ry'Imana tuganira ku bahanuzi b'ibinyoma ijambo ry'Imana ryavuze twatangiye muri 2024 tureba ibintu bikomeye tureba iby'ijambo ry'Imana ryavuze bitandukanye nize ko amajwi muri kuyumva neza nta kibazo cy'amajwi muranyumva neza kuko hari imvura kandi nicaye hafi y'idirishya ntekereza yuko muri kunyumva neza ndabona nasubije muri comment
Ok, murakoze Gilbert, murakoze Destine, Imana iba umugisha. Munyemere rero dukoresha igihe cyacu neza. Imana iba umugisha. Munyemere tume imirongo mike cyane muri Matayo 24. Noneho nituyirangiza twinjiye mu cyigisho cyacu. Tusome imirongo mike cyane muri Matayo 24 turebe turahera ku murongo wa mbere. Murakoze cyane Augustin Gasana, turahera ku murongo wa mbere. Munyemere tujyane n'icyiciro kiri very interesting. Rwose ni icyiciro cyiza cyane. Ntabwo ndimo gukabya, ni icyiciro cyiza cyane. Matayo 24, munyemere duhere ku murongo wa mbere. Ntabwo nakoze isomo rishyiramo kwa point, ariko ndumva nifuza ko tuyisoma kugira ngo twumve neza uko Yesu yapanze ibi bintu abivuga, bityo tumenye natwe uko tugomba kubyiga mu byo gukurikirana. Murongo wa mbere, Yesu asohoka mu rusengero. Akigenda, abigishwa be baramusanga, bashaka kumwereka inyubako y'urusengero. Arababwira ati, murebe byose, ndababwira ukuri yuko aha tuzasigara ibuye rigeretse kuri rindi tatumwe hasi. Yicaye ku musozi wa Elayono, abigishwa be baza aho ari biherereye, baramubaza bati, tubwire ibyo bizaba ryari, ikimenyetso cyo kuza kwawe n'ikimeruka y'isi ni iki? Yesu arababwira ati, mwirinde hatagira umuntu umugenza gute, ubayobye. Ubwo ni ukuvuga ngo tugeze hahandi twabonye yuko Matayo 24 ireba abantu batayobye, kubera ko abamaze kuyoba bo, ntabwo Yesu yari kubabwira ngo nimwirinde hatagira ubayobya, kuko n'ubundi bamaze kuyoba, ahubwo Yesu yari kubabwira ngo nimusohoke mu buyobe bwanyu, muze ahatari ubuyobe. Iki ni igice kireba abantu batayobye, kugira ngo birinde, bakire imiburo y'Imana, bashikame mu ijambo ry'Imana, ejo cyangwa ejo bundi tuzagenza gute batazayobya. None abantu b'ibinyoma bazaturuka he? Mirongo gatanu. Kuko benshi bazaza bita izina ryanjye bati ni Kristo, bazayobya benshi. Murumva uburyo ubuyobe burimo burakomeza kuza, abantu b'ibinyoma cyangwa kuyobya. Gatandatu, muzi iby'intambara nimuzi intambara, mwirinde mudahagarika imitima kuko bitazabura kubaho, ariko imperuka izaba itaraza. Ishyanga rizatera irindi shyanga, n'ubwami buzatera ubundi bwami, hazabaho inzara n'ibishyitsi hamwe na hamwe, ariko ibyo byose bizaba itangiriro ryo kurama. Murongo wa cyenda, ubwo nibwo bazabagambanira ngo ubabazwe ndetse bazabica, muzangwa n'amahanga yose abahora izina ryanjye. Icumi, niko benshi bazasubira inyuma bazabagambanira nabangane. Murumva bitewe n'uko abantu babwirije izina ry'Imana, hazavuka akarengane, ibitwara byize kubakurikije ibyigisho umurongo ku murongo. Noneho nyuma ku murongo wa 11, n'abahanzi benshi b'ibinyoma bazaduka bayobye benshi. Tugiye kureba bano bahanzi b'ibinyoma bavuga mu Matayo 24. Umugabane wa mbere wa bano bahanuzi uzazanwa bitewe n'akarengane. Umugabane wa mbere ni wo babona akarengane, bityo baratubwiye ngo abantu bagomba guhita baboneka abantu b'ibinyoma bayobya benshi. Saba gusa kuko bongera kuboneka ku hasi ku murongo wa 24, wenda dusimbuke tujye ku murongo wa 24, aranditse ngo, kuko abita Kristo n'abantu b'ibinyoma bazaduka bakora ibimenyetso bikomeye n'ibitangaza kugira ngo babone uko bayobya n'impore nibabishoboka. Imigabane yombi ndifuza ko tuyiga, harimo abahanuzi b'ibinyoma b'uburyo bungahe, b'uburyo bubiri. Yesu abivuze, hari abahanuzi b'ibinyoma bazanwa n'uko hari akarengane, hari n'abahanuzi b'ibinyoma baza bakora ibimenyetso n'ibitangaza kugira ngo bayobye n'intore, ariko bose bahuriye ku gikorwa cyitwa kuyobya benshi. Bose bahuriye ku gikorwa bafite cy'uko bitwa abahanuzi b'iki? B'ibinyoma. Abahanuzi b'ibinyoma bavugwa ni bande? Ibibaranga ni ibihe? Abahanuzi tugomba kubashakira he? Amateka atubwira ko abahanuzi b'ibinyoma bakoze umurimo ukomeye cyane mbere y'uko Yerusalemu irimburwa. No mu gihe yewe Yerusalemu yarimo yarimburwa, abahanuzi bakomeje gukora ibimenye, bakomeje guhanura ibinyoma, niko ijambo ry'Imana ryatubwiye no mu ntambara ikomeye twarabisomye, abo twatangiranye ibyigisho, twabonye ko abahanuzi b'ibinyoma bakomeje gukora umurimo wabo no mu gihe Yerusalemu yarimburwaga, yewe kugeza ingabo zigose urusengero, abahanuzi b'ibinyoma bakomeje kuyobya abantu, babizeza ibitangaza, babizeza ko hari uburinzi bw'Imana budasanzwe bari bugire, nyamara ntabwo bari bafite bitewe n'uko bari barabuze gukora igikorwa bari barahamagariwe gukora, ari naryo nshya yari inshingano y'umuhanuzi. N'ubu tubwiye yuko mbere ko Yesu Kristo agaruka, abahanuzi b'ibinyoma bazagenza gute? Bazaba ariho. None ndifuza yuko tumenya aba bahanuzi b'ibinyoma bazaba ariho ni bande. Ese ni abahanuzi b'ibinyoma nk'abo tumenyereye, nk'abo tubona gusa, cyangwa ahubwo undi mugabane n'abahanuzi b'ibinyoma ijambo ry'Imana ryifuza yuko tureba? Ndifuza yuko tuzagutinda kuri uwo mugabane uri special. Simvuze yuko n'abandi bahanuzi b'ibinyoma tuzi batari abahanuzi b'ibinyoma, barahari rwose, bahanura ibinyoma, bakora ibimenyetso n'ibitangaza by'ibinyoma, ndetse bashaka gukiriza ibitanga, bashaka gukirisha abantu ibitangaza, aho barahari, umugabane wabo urahari,
ariko munyemere turebe umugabane udasanzwe w'abantu bahanuzi b'ibinyoma. Abantu b'ibinyoma baboneka mu migabane ibiri nk'uko twabibonye, baboneka ku mirongo cumi na rimwe, bakongera no kuboneka ku mirongo makumyabiri na kane, kandi bose bahuriye ku nshingano imwe yitwa yuko bahanura iki? Barahanura ibinyoma. Bose ni abahanuzi b'ibinyoma. None inshingano y'umuhanuzi ni iyihe? Inshingano y'umuhanuzi ni iyihe mbere y'uko tumenya ngo byaje guhinduka umunyabinyoma gute? Inshingano yari inshingano y'umuhanuzi ni iyihe? Inshingano y'umuhanuzi yari iyihe? Reka turebe isomo riboneka muri Yeremiya. Murabizi ko Yeremiya yari hanuye iby'irimbuka rya Yerusalemu cyane, ndetse bakamufata ahubwo abari bafata nk'umuhanuzi w'ibinyoma kugeza ubwo Yerusalemu ishemwe. Yeremiya yari yarahanuye ibyayo, murabyibuka ko twabibonye ko abami baravugaga bati Yeremiya arakabya, mwe kumva ibya Yeremiya. Yeremiya ni umubwiriza utera abantu ubwoba, mwe kumva ibye. Ibyo twarabibonye kuzageza ubwo ibyo yavuze byaje gusohora bikaba ukuri. Yeremiya inshingano y'umuhanuzi yari iyi. Yeremiya 35 umurongo wa 11 wa 15 kugeza kwa 16. Yeremiya 35:15-16 haranditse ngo kandi nabatumyeho n'abagaragu banjye b'abahanuzi, nkazinduka kare nkabatumira nti nimuhaguruke, umuntu wese areke inzira ye mbi, mwihane imirimo yanyu, kandi mwe gukurikira izindi mana ngo muzikorere, niho muzaba mu gihugu nabahaye mwe na basogokuruza, ariko ntimwanteze amatwi habe no kunyumvira. Murumva yuko inshingano y'umuhanuzi yari inshingano iri precise, yari inshingano yumvikana, kandi yari inshingano yoroshye. Umuhanuzi mu gihe cya Yeremiya, ndetse si no mu gihe cya Yeremiya gusa, no muri kino gihe ni iyihe? Umuhanuzi afite inshingano yo kubwira abantu ngo bareke inzira yabo mbi. Umuhanuzi afite inshingano yo kubwira abantu ngo nibihane imirimo yabo mibi. Umuhanuzi afite inshingano yo kubwira abantu ngo bareke kuramya ibigirwamana. Ariko muri kino gihe ababwiriza basigaye babwiriza ibibwiko, muri kino gihe abahanuzi ni ababwiriza. Ariko muri kino gihe tuzabona ababwiriza, tuzabona abayobozi, tuzabona abitwa ko batwaye ubutumwa bw'Imana, ntabwo bagikora iyo nshingano. Basigaye bavuga ku zindi topic Imana itahaye umuhanuzi. Topic ziri bizarre. Simvuze yuko umuntu atagomba kubwiriza cyangwa gutanga inama ku bindi bintu, ariko inshingano yihariye Imana yahaye umubwiriza. Turayisomye hano muri Yeremiya. Ni ukubwira abantu ngo bareke inzira zabo mbi, bihane imirimo yabo mibi, kandi be gukurikira izindi mana. Ariko muzabona ababwiriza basigaye bakora ku bavuga ku nshingano zidasanzwe, muzabona ababwiriza basigaye bavuga ku bintu biri bya social by'ubuzima buri social, muzabona abantu basigaye bavuga ku bintu bisanzwe by'ubuzima busanzwe, kandi nyamara Imana ifite ikintu gikomeye yabaragije. Abantu z'ibinyoma rero reka turebe ngo tugomba kubashakira. Tumaze kubona inshingano Imana yaragije abahanuzi cyangwa se ababwiriza, none abahanuzi b'ibinyoma tugomba kubashakira hehe? Abahanuzi b'ibinyoma tugomba kubashakira hehe? Kuko ni ingenzi cyane kuko twabibonye yuko tubareba, kandi tukamenya ngo ni ubuhe butumwa batwaye. Abahanuzi b'ibinyoma tugomba kubashakira hehe? Gutegeka kwa kabiri igice cya cumi na gatatu umurongo wa kabiri kugeza kwa gatanu haranditse ngo muri mwe nihaboneka umuhanuzi cyangwa umurozi, Imana abo yabwiraga ni bande? Ni Abanyegiputa, ni Abanyamisiri, ni Abanyababuloni, ni Abanyasiriya? Abantu Imana yabwiraga hano murabona ari bande? Nifuza yuko musubiza. Imana ivuga ngo muri mwe. Ubwo tugiye kureba ahantu hagomba gushakirwa abo bantu z'ibinyoma. Kuko twabonye ko Matayo 24 twabisomye no mu mwuka w'ubuhanuzi ni igice kigendereye ubwoko bw'Imana, ubwoko bwatoranyijwe. None niho tubwiwe ngo abahanuzi b'ibinyoma bazaduka. None tugomba kumenya ngo ese abahanuzi b'ibinyoma tubwiwe cyangwa twabwiwe bagomba kwaduka ni bande? Biraza kudufasha kugira ngo tudakomeza gutinza amaso cyane kuri ba rugagi n'abandi, kuko nubwo ijambo ry'Imana rigorora ryemera ko ari abahanuzi b'ibinyoma, ariko mwarabibonye abahanuraga ngo covid ntabwo izagera mu Rwanda, ariko yarahageze. Ibyo byaratrendize cyane kuri Twitter, narabibonye namwe mwarabikurikiye n'abandi, sibyo? Reka munyemere turebe ngo abahanuzi b'ibinyoma tugomba guhanga amaso ni bande? Ni abaturutse hehe? Kuko ifoke tumenya aho hantu, kuhamenya ni ingenzi cyane. Bibiliya itangiye ivuga ngo muri mwe, abantu Imana yabwiraga, ntabwo ndi gusoma comments, ndifuza kuzisoma. Muri mwe, murakoze Dudu, Elise, Hope, Damour n'abandi, Didine Ngabire, ndifuza yuko mumbwira ahantu Imana yatubwiraga tugomba gushyira amaso ni hehe.
Imana mu gutegeka kabiri hatangiye tubwira tugomba gushakira abantu z'ibinyoma ni hehe muri mwe iyo mwe irimo iravuga abandi ntabwo muri kunsubiza kandi kubona muri online kuko iki cyo gikurikiwe n'abantu benshi anyway abasubije ariko babasubirije twakomeza nta kibazo urakoze cyane Didine urakoze Aristarike ni mu itorero ry'Imana ni mu itorero ry'Imana kuko batubwiye muri imwe kandi Matayo 24 iri baba ari mu itorero muri mwe ntihaboneka umuhanuzi cyangwa umurozi akakubwira ikimenyetso cyangwa igitangaza turabafite cyangwa ntabwo tubafite icyo kimenyetso cyangwa icyo gitangaza kigasohora icyo yakubwiye agira ati duhindukirije indi mana izo utigeze kumenya tuzikorere murabona ibintu bibiri abasha no kuvuga ibintu bikaba abasha no kuvuga ibintu bigasohora ariko arangiza akabwira abantu ati duhindukize indi mana izo utigeze kumenya tuzikorere ntuzemere amagambo y'uwo muhanuzi cyangwa uwo murosi kuko Uwiteka Imana yanyu izaba ibagerageza ngo imenye yuko mukundisha Uwiteka Imana yanyu imitima yanyu yose n'ubugingo bwanyu bwose ahubwo mujye muyoborwa n'Uwiteka Imana yanyu muyubahe mwitondere amategeko yayo muyumvire muyikorere muyifatanyeho akaramata bantu b'Imana murabona yuko hari ibintu byinshi biranga umuhanuzi w'ibinyoma ibya mbere dutangiye kubona ahantu tugomba kumushakira ni mu itorero hari abantu babwira abantu ibintu barangiza bakabayobya nubwo ibyo bintu byaba ukuri nubwo ibyo bintu byasohora ariko bakabwira bati duhindukize indi mana mutigeze kumenya mu yandi magambo bakavana abantu ku mana bagatangira kujyana abantu ku bindi bintu bitari iki bitari imana y'ukuri bibiliya tubwiye ngo iki bwacu kirangije kugira ngo tumenye ko umuntu ari umuhanuzi w'iki w'ibinyoma nubwo ibyo yavuze byagenje gute nubwo ibyo yavuze byasohoye mu yandi magambo ayobora abantu kukuramya kutari ukuramya kuzima kandi abavana mu nzira y'ukuri uyu muntu yitwa umuhanuzi w'iki w'ibinyoma ese mu itorero ry'Imana haba hari abantu bavuga ibintu bikaba iby'ukuri pe ariko bakabwira abantu bati iri torero si iry'ukuri bakabwira abantu bati ntabwo ibi bintu ari ukuri kandi hari inyandiko zigongana n'ibyo bintu abantu bavuze nubwo ari iby'ukuri barahari cyangwa ntabwo bahari ejo bundi hari abanyandikiye benshi nako baranyandikiye benshi cyane ko kuri Facebook ngerageza kubapdatinga ku byivugabutumwa dukorera hano benshi baranyandikiye bati kubera iki uri kujyana abantu kubabatirisha n'abapasiteri kuki abo bantu babatizwa cyangwa uwo murimo muri gukora aho ngaho kuki bagomba guhita bajya mu itorero ariko narababwiye ni kandi benshi mu banyandikira nta n'ikibazo bafitanye n'itorero nta n'umupasiteri wenda unabanga nta n'ubuyobozi bwa Eniyo cyangwa bwa Filidi wenda burabarenganya wenda nk'uko twe bitubaho ari ugasanga n'uwo bafite ikibazo ku itorero kuruta twebwe itorero rireba nabi ndababwira nti inyandiko dufite nizo muyobozi zavuze ko umurimo utazarangizwa n'abarayiki gusa nta n'ubwo umurimo uzarangizwa n'abapasitoro gusa umurimo uzarangizwa n'abarayiki n'abapasitoro bagenje gute bafatanyije uko niko nemera kandi niko nifuza yuko Imana yankoresha mu kurangiza umurimo wayo mu barayiki harimo abarayiki batari beza mu pasitori n'abo pasitori batari beza nkuko mu barayiki hari abarayiki bahagaze mu murongo w'Imana buzima niko hari n'abapasitori bahagaze mu murongo w'Imana mu buryo buzima rero ifoke tureba icyo inyandiko yavuze akaba aricyo dukurikira bakambwira ati oya ahubwo ntabwo bagomba rwose guhuzwa n'itorero benshi banyandika ibintu byinshi murabizi ndabizi ko ari abakunda ijambo ry'Imana banarikurikiye ntabwo ntibivuga amazina murabona yuko ifoke tumenya ngo ni iki ijambo ry'Imana ryavuze niyo tugomba guhagarara murabona yuko mu gihe cyose umuntu yavuga ibintu nubwo byaba ari ukuri ariko akajyana abantu kure akabavana mu nzira nk'uko tubibona uwo muntu nubwo ibyo avuga ari ukuri ariko icyo gikorwa akoze kirahagije kugira ngo atitwe umuhanuzi w'iki umuhanuzi w'ukuri ahubwo yitwe umuhanuzi w'ibinyoma none ni iki gitera abo bantu sasa kwitwa abantu z'ibinyoma ni iki gitera abantu kwitwa abantu z'ibinyoma nifuza icyigisho nabwira icyigisho cyiza giteguye mu buryo kiri bworohere buri muntu wese kumva neza cyane kiraza korera buri muntu wese kucyumva urwego yaba ariwe reka turebe ibitera abantu abo bahanuzi kuba bari baratoranyijwe n'imana ariko si iki gituma bahita bahinduka bagaha abanuzi b'ibinyoma Yesaya 28:7 haranditsemo ariko n'abayuda baradandabiranywa na vino igisindisha kirabayobeje umutambyi wenda akaba tube tumwihoreye n'umuhanuzi kuko turi kwiga abantu z'ibinyoma baradandabiranywa n'igisindisha
vino ibamazemo bayobejwe n'igisindisha. Iyo bagiye guhanura baradandabirana, iyo bagiye guca imanza bagenza gute barategwa. Bantu b'Imana, murabona yuko igituma umuhanuzi aho umuhanuzi w'ibinyoma ari vino anywa, kandi bitugaye ko Babiloni yateretse amahanga yose iki vino. Murakurikiye? Murabona igitera abahanuzi b'Imana, abantu Imana yari yarahagurukije kugira ngo bahinduke abantu z'ibinyoma? Ikibitera ni iki? Vino. Vino tuzi ko ari inyigisho. Vino ni ubutumwa. Twaba dufite ababwiriza, twaba dufite abapastoro, twaba dufite abayobozi b'itorero ryacu, kuko nibo bayobora abantu, nibo Imana inyuza mu butumwa kugira ngo babwire abizera. Tukaba tubafite bavana ibibwiriza byabo mu bitabo by'ababwiriza ba Babuloni. Yego cyangwa oya? Ok, reka mpindure ikibazo. Mu byigisho by'ishuri ryo ku isabato byacu, twaba dukotinga umwuka w'ubuhanuzi, cyangwa se twiga amagambo y'umwuka w'ubuhanuzi, cyadusigaye tunasoma n'ibitabo byanditswe n'abandi bacurabwenge, kandi byose bigeranywa n'ibyitwa vino ya Babuloni? Birahari cyangwa ntabihari? Ko nta bantu bansubizara, network yavuyeho, kuko ndi kubona network imeze neza cyane, ndi kubona sinyale nta kibazo. Nkunda iyo abantu bari kunsubiza, bituma menya yuko turi kumwe. Mu byiciro by'ishuri rya Sabato, ok, dufite ababwiriza bacu, ukafata urugero rumwe. Dufite ababwiriza bacu, kuko tubonye igituma umuntu ahinduka umubwiriza w'ibinyoma. Ni uko atangira anywa kuri vino, iyo vino ikazasoza, iyo agiye guhanura, ahanura ari yadandabiranye. Yari umuhanuzi w'ukuri pe, ariko kuba asigaye anywa vino, isoko avomaho, avoma ku iheso. Dufite ababwiriza, kambaho urugero rworoshye, wenda muraza aho muri hatandukanye, muraza kubibona. Dufite ababwiriza, cyangwa dufite abapastoro, cyangwa dufite abantu natwe iwacu babwiriza bavuga bati, igitabo cyiza, igitabo nkunda, ubuzima bufite intego. Turafite bakotinga ubuzima bufite intego cya Rick Warren? Ntabwo murumva babivugira ku ruhimbi rwacu? Urakoze Edouard. Ati mu byiciro by'ishuri byo ku isabato byacu batuzana ibitabo byinshi tutazi byari byo bitari umwuka w'ubuhanuzi. Birahari, kuko ni ijambo ry'Imana ritweretse igitangira gutera umuntu kwitwa umuhanuzi w'ibinyoma, nuko atangira kuvoma ku isoko itari yo Imana yamuhaye, agatangira kunywa kuri vino. Iyo vino iyo akomeza kuyinywaho, agera ubwo asigara ahanura adandabirana. Ndifuza ariko tujyana, nababwiye ni icyigisho kiri simple ariko kiri precise. Ndifuza ariko kiroroshye ariko kirarasa ku ntego cyane. Reka turebe ibindi bintu biranga umuhanuzi w'ibinyoma. Turagenda tureba kimwe kimwe, asigaye umuntu wese aze kugenzura ahatuzengurutse. Ushaka wafata ibyishyo by'ishyo by'isabato, niyo wafata iki gihembwe cyangwa ugafata iby'ubushize, ntabwo urwaye ibyishyo by'ishyo ryo ku isabato. Munyumve neza, ndabyigisha, ndabyemera, ariko isoko tukuvomaho ishobora gutuma duhinduka abigisha b'iki, duhinduka abahanuzi b'ibinyoma, kuko guhanura ni ukwiga, ni ukubwiriza. Ibindi biranga umuhanuzi w'ibinyoma ni ibihe? Yeremiya 6:13-15. Yeremiya 6:13-15 haranditse: kuko uhereye ku muto ukageza ku mukuru wo muri bo, umuntu wese yitanze gushaka indamu mbi. Uhereye ku muhanuzi ukageza ku mutambyi, ngo n'abahanuzi nabo bashaka indamu mbi, ukageza ku mutambyi, umuntu wese akora iby'uburiganya. Donc ni business, ijambo bakoresheje hariya mu Kigiriki ni mu Giheburayo ni uburiganya, ni ubucuruzi. Urugomo rw'abantu banjye barwomoye baruca hejuru. Dufite ababwiriza badashaka kuvuga ibyaha. Dufite ababwiriza badashaka kuvuga ibyaha. Dufite abapastori badashaka kuvuga ibyaha. Turebe abantu z'ibinyoma bavugwa ni bande, kuko ibibaranga turi kubisoma mu ijambo ry'Imana.
ntabwo nshaka gukoresha amarangamutima yanjye kugira ngo mvuge ngo kubera ko uyu muntu mwanga cyangwa kubera ko uyu muntu ntamushaka oya turakoresha ijambo ry'imana gusa kugira ngo baryo ridetermina ritwereke ngo ibi bintu hejuru ya byose bitujye tumenya tuti uyu muntu umuhanzi w'ibinyoma koko cyangwa se umuhanzi w'ibinyoma urugomo rw'abantu banjye barugomeye baca hejuru bavuga bati ni amahoro ariko nta mahoro ariho dufite ababwiriza dufite abayobozi dufite ibiganiro bitambuka bitwiza yuko ejo hazaba heza mbese nta soni bagize bamaze gukora ibizira oya ntabwo bakozwe n'isoni habe no guhona mu maso no guhonga mu maso nicyo gituma bazagwa mu bagwa igihe nzabagarukira bazaba imirara niko Uwiteka agenje gute avuze imyanya magambo igisomo ritweretse ibintu bitatu icya mbere bano bantu bakora ubucuruzi nabi si uko gucuruza ari bibi ahubwo tubwiye ko bashaka inda mu mbi mushamutse indamo ariko uburyo bwiza ntacyo bitwaye kabiri abo bantu batubwiye yuko bomora uruguma baruca hejuru ntabwo iyo bahawe amahirwe yo kubwiriza bavuga icyaha mu izina ushaka ikintu ikibwiriza cyagendera ukagenza gute ukakibura gatatu bizeza abantu amahoro kandi amahoro agenje gute ahari icya kane ni uko bashyigikira ikizira ni uko bashyigikira gusenga ni uko bashyigikira icyumweru bashyigikira icyumweru kandi ari abahanuzi b'iki b'imana ese turabafite bavuga bati ntacyo bitwaye abasenga ku cyumweru ntacyo bitwaye barahari cyangwa ntabahari mu bwoko bw'imana ko twabwiwe ngo mu guteka kabiri batubwiye aho tugomba kubashakira batubwiye ko abahanuzi tubashakira muri mwe batubwiye ko tubashakira muri mwebwe urakoze rwose Claude bati hari abantu bashaka ngo batiteranya bagahitamo kuvuga ati mwivuga ibibakomeretsa mwivuga nyamara ubutumwa bwiza nk'uko tuzabibona wenda mu cyigisho kibanziriza igisoza iki cyangwa igisoza ino seri tuzabona yuko Imana yashimye yuko ubutumwa bwiza ubutumwa bw'abamarayika batatu bwitwa ubutumwa bwiza bw'iteka ryose kugira ngo bubwire abantu ibyaha bya Babuloni Imana yarabishimye kandi niko bigomba kugenda ariko hari abantu basigaye babishyigikira rwose bakavuga ati ibyo bintu muvuga by'icyumweru ibyo muvuga by'inyamaswa n'igishushanyo cyayo murabona neza yuko ni Imana tumaze kubisomamo hano yuko muri Yeremiya yuko bashyigikira icyumweru bashyigikira ikibi bashyigikira ikizira Uwiteka avuze yuko atazabihanganira ntago azihanganira ibyo bikorwa byabo ibindi biranga umuhanuzi w'ibinyoma reka dukomeze turebe Yeremiya 14:14-16 muri hangana cyane turatinda kuri Yeremiya kuko Yeremiya mbere y'uko Yerusalemu isenywa n'Ababuloni yarahanganye n'abantu benshi b'inyoma Yeremiya ari umuhanuzi w'ukuri ariko ubuhanuzi atwaye butagenza gute butemerwa kubera yuko bamufataga nk'aho ari we muhanuzi w'ibinyoma abahanuzi b'inyoma akaba ari bemerwa nk'aho ari ubuhanuzi w'ukuri no muri kino gihe niko bimeze abahanuzi benshi bahanura ibinyoma cyangwa se ababwiriza benshi babwiriza ubutumwa butari ubw'iki gihe butari ukuri kujyanye n'iki gihe bugomba kubura abantu b'imana nk'uko twabibwiye nk'uko byari inshingano y'umuhanuzi cyangwa se umubwiriza abafite ubutumwa bw'ibinyoma nibo usanga bafite ijambo kuruta ababwiriza imana yaragije ubutumwa bw'ukuri muri kino gihe giheruka reka turebe ibindi bintu biranga umuhanuzi w'ibinyoma Yeremiya 14:14-16 yanditse ngo maze Uwiteka arambwira ati abahanuzi bahanura ibinyoma mu izina ryanjye ubwo kuba umuntu yabwiriza mu izina ry'Uwiteka si ikimenyetso cy'uko ari umuhanuzi w'ukuri ahubwo reka turebe content iri mu byo avuga reka turebe ibiri mu butumwa twaye bituma Imana imwita umuhanuzi w'ibinyoma n'ubwo yaba arimo arabwiriza mu butumwa bw'Imana Uwiteka aravuga ati sinjye wabatumye kandi sinabategetse haba no kuvugana nabo babahanurira iyerekwa ry'ibinyoma n'iby'ubupfumu n'ibitagize umumaro n'uburiganya bwo mu mitima yabo nicyo gituma Uwiteka avuga iby'abahanuzi bahanurira mu izina ryanjye kandi ntabatumye nyamara bakavuga bati inkota n'inzara ntabwo bizaba muri iki gihugu barahari bahanurira ubutumwa cyangwa abahari barahari banyuranye n'ubuhanuzi Imana yavuze Imana baravuze ngo nyamara abantu batagendera muri iyi nzira bazarimbuka ariko abantu bakabivuga bati oya ibi ntabwo bizabaho nabonye naringe gushyiramo ibintu runaka ariko ndavuga nti muri kino cyigisho ndavuga ntoya reka duhere hasi
kuko buri wese ahamuzengurutse niyo ntagira ikintu mereka kijyanye n'ibihari n'ibituzengurutse umuntu wese yabyibonera barahari banyuranya n'iby'Imana yavuze Imana niba yaravuze ngo inkota n'inzara bizaba ariko umuntu agahindukira akavuga ati ndi guhanura mu izina ry'Uwiteka ko inkota n'inzara bitazaba barahari banyuranya n'iby'Imana yavuze yaba ari muri bibiri no mu ntambara ikomeye no mu bifuzwe byose no mu bindi bitabo dufite Imana ikaba yaravuze ngo nyamara ibintu bizaba ariko umuntu agaguruka ku ruhimbi rw'Uwiteka cyangwa kuri radiyo akavuga ngo ibi ntabwo bizaba icyo kirageje kugira ngo cyite uyu muntu umuhanuzi w'iki w'ibinyoma kabiri ati abo ni abahanuzi bazarimbuzwa inkota n'inzara n'abantu abahanuzi bahanuriraga n'abantu abahanuzi bahanuriraga bazagwa mu nzira z'i Yerusalemu bazize inzara n'inkota kandi ntibazabona gihamba haba n'abagore babo n'abahungu babo n'abakobwa babo kuko nzaba mbasutseho ibyaha byabo aba bantu murabona ko babeshyera Imana bakoresha izina ry'Imana kandi bashaka kubwira abantu iby'akaga kazagenza gute kazaza kambabaze bantu b'Imana Yesu agiye kujya ku musaraba muzi ubutumwa yabwirije muri icyo gihe yatangiye guhindukirira abigishwa be arabwira ati muri mwari muzangambane kuki atababwiye ngo mwizere igitambo cyanjye ngiye gutambirwa cy'ibyaha kuki Yesu muri icyo gihe yatangiye guhindukirira abigishwa bakababwira ati muri mwari mugambanye nuko aragendereye kumuciraho iteka cyangwa nuko aragendereye kugira ngo yihane nimwiga neza mu cyiciro cyitwa Yuda wifuze byose Yesu yaragendereye kugira ngo byibura Yuda yihane ariko Yuda byaramunaniye Yesu ahindukirira abatambyi atangira kubabwira ngo atangira kubabwira ngo mwamva zimeze nk'izisize ingwa mwe aho ibituro byasizwe ingwa kuki Yesu atangiye guhindukira abatambyi agatangira kubabwira gutyo nuko Yesu yari abanze nuko Yesu yari abaciye iteka cyangwa nuko Yesu yagira ngo bihane nuko abonaga ko igihe bagenewe kirangiye Yesu atangira kubaha imiburo ijyanye n'akaga kagombaga kubageraho bitewe n'uko bari baranze kwihana muri kwa kwinshingano y'umuhanuzi yari kubwira abantu ibijyanye n'ibyaha byabo bakwihana bakababarirwa batakwihana noneho umuhanuzi byibura agatangira gukoresha kubwira abantu akaga kazabageraho kugira ngo byibura abatarihanishijwe no kwihana abatarihanishijwe no kumenya ibyaha byabo byibura bihanishwe n'akaga kazagenza gute n'akaga kazabageraho oya hari umubwiriza umara igihembwe akazamara umwaka akazamara amavuna yose atabwira abantu iby'akaga kazaza barahari cyangwa ntabahari ugenzure mubwiriza niba muri kino gihe utaba warabaye umuhanuzi w'ibinyoma kuko abahanuzi b'ibinyoma tubwiwe hano ni abahanuzi bagombaga kubwira ubwoko bw'Imana bagombaga kubwira ubwoko bw'Imana iby'akaga kazaza bakababwira iby'inkota bakababwira iby'inkota bakabwira iby'inkota n'inzara byagombaga kuzagera ku gihugu kandi abahanuzi ibyo bavugaga byari ibinyoma kuko ubwo buhanuzi bwabo ntabwo bwasohoye ubwo buhanuzi bwabo bwari ubuhanuzi bw'ibinyoma reka dukomeze turebe ibindi bintu biranga umuhanuzi w'ibinyoma Yeremiya 29:17 haratubwira n'ubundi ibindi bintu biranga umuhanuzi w'ibinyoma haranditse ngo ariko mwebweho nimukumvire abahanuzi banyu cyangwa abapfumu banyu cyangwa inzozi zanyu cyangwa abacumyi banyu ndetse n'abarozi banyu babwira bati ntabwo muzakorera umwami w'i Babuloni kuko ibyo babahanurira ari ibinyoma kugira ngo mukurwe mu gihugu cyanyu mujye kure kandi ngo birukane mujye kurimbuka murabona neza yuko hano abahanuzi b'ibinyoma ikintu bahanuraga rege bizezaga abantu amahoro bababwira yuko Babuloni itazigera ibatera yuko batazigera bagera igihe cyo gukorera umwami w'i Babuloni babahanuriraga amahoro kandi amahoro yari ahari kubera yuko mu gihe cyose umuntu atihannye akaga kose kazabaho n'ubundi bibiliya yasezeranye kazagera ku muntu wese utaragenje gute utarihana bahanuriraga abantu bababwira yuko batigeye bakora umwami w'i Babuloni ariko amaherezo bagenje gute baramukoreye muntu w'imana wirinde ugenzure
niba uri umubwiriza urebe neza ubutumwa twaye niba ari ubutumwa bujyanye n'iki gihe. Muri kino gihe ntekereza yuko Yesu aba yari mu isi yakagombye kuba arimo arabwira abantu iby'akaga katwegereje. Ntekereza yuko Yesu aba yari mu isi yagombye kuba arimo atuburira aduha imiburo y'ibigiye kutubaho kugira ngo n'utarihanye yihane, utarasobanukiwe neza asobanukirwe. Bitambo cya Yesu twarabisobanukiwe, n'ubu tugomba gukomeza kubibwirwa, ariko bikajyanira n'ubu no kubwirwa iby'akaga kagenje gute katwugarije, kuko Yesu nawe yagenje gute. Nicyo kibwiriza yabwirije mu isi yanyu. Kibwiriza Yesu yabwirije mu isi yanyu. Yesu yabwirije mu isi yanyu ati, urusengero mugomba kurusenya mu minsi itatu nkagenza gute? Nkazongera nkarwubaka. Yesu yabwirije iby'urupfu rwe, Yesu yabwirije ibyo gutatana kw'abigishwa be, Yesu yabwirije ngo bagiye kubita umwungeri intama zitatane. Yesu iminsi yanyuma yabwirije iby'akaga kari kugereje abantu. Ariko ikibabaje, abahanuzi b'ibinyoma ntabwo babwirizaga ibingibi. No muri kino gihe abahanuzi b'ibinyoma ntibashaka kubwiriza ubu butumwa. Ibindi bintu biranga umuhanuzi w'ibinyoma, Yeremiya 23:14, batubwira ko abahanuzi b'ibinyoma barasambanaga. Hano ndifuza ko tubatinda cyane. Yeremiya 23, reka turebe abahanuzi b'ibinyoma barabasambanyi, birashaka kuba mu buryo bubiri, mu buryo bw'umubiri no mu buryo bw'umwuka, ariko ndashaka kwitindira cyane mu buryo bw'umwuka. Yeremiya 23:14 haranditse ngo, no ku bahanuzi b'i Yerusalemu. Murabona abahanuzi b'ibinyoma ntabwo bari kutubwira b'Isiriya, siko batari bahari, ntibari kutubwira b'Ibabuloni, siko batari bahari, ahubwo bari kutubwira abahanuzi b'i Yerusalemu. No ku bahanuzi b'i Yerusalemu, ababwiriza b'ubwoko bw'Imana, abapastoro, abarayike, nababonyeho ibibi bishishana, bagenza gute? Barasambana, bagendera mu binyoma, kandi bakomeza amaboko y'inkozi z'ibibi kugira ngo batagira uva mu byaha bye. Bose bambere nk'i Sodomu n'abahatuye nk'i Gomora. Murabona aya magambo ukuntu ababaje? Abantu bo mu bwoko bw'Imana ngo bagenza gute? Bageze ubwo abahanuzi b'i Yerusalemu batangira gusambana. Kambabazi, dufite ababwiriza, mukaturi ababwiriza, ababwiriza mu buryo butandukanye, ababwiriza no mu buryo bw'indirimbo. Dufite amakorali yacu asigaye ahinduranya, bamwe bakajya mu Anglikani, bazagera nubwo bajya no mu Bagatulika, nibo batanajyayo simbizi. Dufite amakorali asigaye mbere yuko wenda ibi bya korona biza, yari asigaye ahinduranya nta kibazo, tumeranye neza. Ntacyo bitwaye, gusambana si niba gusambana mu buryo bwa mwuka, tuzi icyo bisobanuye. Barahari cyangwa ntabahari? Reka nkureho screen kugira ngo ndebe muri commentaire, niba mubazi. Barahari cyangwa ntabahari? Tugomba kujya kuririmba yo ntacyo bitwaye. N'ababwiriza bamwe bakajyayo. N'itoro rimwe mu Rwanda, rimwe gusa niryo ryabikoze, wenda ayo niyo nzi, ryatumiye umuntu umwe aza kwigisha iby'ubumwe n'ubwiyunge ku ruhimbi rwacu. Abantu z'ibinyoma barasambana, niko biri tubwiye. Ese gusambana bajya mu nama za ekumenisme, bajyamo cyangwa ntabwo bajyamo? Gusambana ni ukujya mu mahuriro ya ekumenisme. Tuzagira umwanya wihariye atigisho tuziga kivuga kuri kino kintu cya ekumenisme, kuko ni ingenzi cyane ko tubimenya, tukamenya n'umucyo kuri byo. Tujyayo cyangwa ntabwo tujyayo? Kuko gusambana ni ugutangira guhuza ibinyoma n'ukuri, tugatangira kubona yuko ntacyo bitwaye, tugatangira kubona yuko kugira, kuko gusambana ni uguhuza, normalement gusambana ni uguhuza ibintu bibiri, sibyo? Niba dutangira guhuza ibinyoma byabo tukabona ntacyo bitwaye, tugasakrifya ukuri kwacu, tugatangira kubona yuko ibyo twarazwe, ibyo twigishijwe, posisiyo twagomba guhagarara tukabona kwihagaramo bitakiri ngombwa, nta bundi busambanyi burenze ubwo ngubwo. Murabona ukuntu ahantu duhagaze hatangaje? None abahanuzi b'ibinyoma biracyangwa ko tubarebera gusa kubo hanze. Mateyo 24 nk'uko tuyireba, Yesu abo yavugaga cyane bari Abisirayeli n'i Sodomu no mu yandi mahanga yarazengurutse Yerusalemu, cyangwa bari ab'imbere muri bo. None dushingiye sofa ku bantu turimo turareba, cyangwa ku busobanuro turimo turabona muri kano kanya, natwe muri twe habasha kubonekamo abantu z'ibinyoma? Yego cyangwa oya? Ngo bagendera mu binyoma,
bagendera mu binyoma bakabwira abantu bati nta kibazo kiriho nta kibazo kiriho Yeremiya 23:22 barasambana bavanga ukuri n'ibinyoma Yeremiya 23:22 dutabwiza benshi bavanga ukuri n'ibinyoma Yeremiya 23:22 katasome uburakari bw'Uwiteka ntibuzigarura keretse amaze gusohoza imigambi y'umutima we mu minsi y'iherezo nibwo muzabimenya neza abo bahanuzi singi wabatumye ariko barihuse sinavuganye nabo ariko barahanuye ariko iyo baba barahagaze mu nama zanjye baba barumvishije ubwoko bwanjye amagambo yanjye bakabayobora ngo bave mu nzira yabo mbi no migenzereze yabo mibi ntabwo babwiye abantu kuva mu migenzereze yabo mibi murumva yuko abantu Uwiteka atatumye ntabwo bavuga icyaha mu izina ntabwo babwiye abantu bati ariko ibi bintu muri gukora sibyo sibyo ntabwo bacyaha icyaha mu izina ngo babwire abantu bati ntabwo bacyaha icyaha mu izina ngo babwire abantu bati uyu murongo muhagazemo ntabwo ari wo mugomba kuwureka mugomba kuwuvamo murakurikiye ubwoko bw'Imana murabona Yeremiya 23:22 niho tumaze gusoma abantu Imana itatumye ntabwo babwira abantu ngo muri mu nzira mbi mukwiye kugenza gute mukwiriye kuzivamo Yeremiya 23:46 Yeremiya 23:46 aranditse ngo kandi uzababwira uti uko ni ku Uwiteka avuga ngo nimwanga kunyumvira ngo mugendere amategeko yanjye nabashyize imbere kandi ngo mwumvire amagambo y'abagaragu banjye n'abahanuzi nabatumyeho ndetse nazindukaga kare nkabatuma ariko mukanga kunyumvira iyi nzu nzayihindura nk'ishiro uyu murwa nzawugira ikivume mu mahanga yose yo mu isi hano ni irihe jambo rikomeye cyangwa se keyword turimo turabonamo hano Yeremiya 23:46 mufate bibiliya nakwiho screen kugira ngo twihute Yeremiya 23:46 harabitubwiye ngo abantu banga kumvira Uwiteka ngo bagendere mu mategeko ye aho Uwiteka yabaga yaratumye abahanuzi be murumva abahanuzi batabwira abantu ngo bumvire amategeko y'Imana ni abahanuzi b'ibinyoma nabo dufite ababwiriza bajya bagara kurimbi bakatubwira ko kumvira amategeko y'Imana bidashoboka wababwira menace njya mbona kuri WhatsApp ko nimero yanjye abantu benshi barayifite abantu benshi banyandikira bati ayo mategeko yo kubwira abantu ubuzi wayumviye ninde benshi baranyandikira barahari ababwiriza batubwira ko kumvira amategeko y'Imana bidashoboka barahari reka isomo ndisharinge nubwo nari mbabwiye ngo rekanye kuri kugira ngo twihute kuko ndifuza yuko tutarenza isaha ngira isomo Yeremiya 23:46 muraribona kandi uzababwira uti uku ni ko Uwiteka avuga ngo nimwanga kunyumvira ngo mugendere amategeko yanjye nabashyize imbere kandi ngo mwumvire amagambo y'abagaragu banjye b'abahanuzi nabatumyeho yandi magambo abahanuzi b'ukuri bari abahanuzi bagomba gushishikariza abantu kumvira amategeko yanjye y'Imana no kubumvira no kubereka ko bishoboka kubera ko Pawulo yavuze ngo nshobozwa byose na Kristo ugenza gute umimbaraga kubwo kwisunga Kristo kubwo kubana na Kristo kumvira amategeko y'Imana bigenza gute birashoboka neza kuvuga ko bidashoboka rero ni icyerekana umuhanuzi w'iki umuhanuzi ko ari umuhanuzi w'ibinyoma Yeremiya 23:15-17 haratwereka n'ubundi abahanuzi b'ibinyoma badacyaha ibyaha haranditse maze umuhanuzi Yeremiya abwira umuhanuzi Hananiya ati noneho umva Hananiya Uwiteka ntabwo yagutumye ariko wateye ubu bwoko kwiringira ibinyoma navuga ko abizera nubwo nabo ntabashyigikira mu ntege nke zabo kuko tugiye kureba nabo ikibazo cyabo ariko abizera benshi bagiye bayobeshwa ibibwirizwa by'ababwiriza bakora ubushake nk'uko meze cyangwa se abapastoro bitewe n'ukuntu babishyizemo kuruta kugenzura ubutumwa batwaye Uwiteka ntabwo yatumye abantu batera abantu kwiringira ibinyoma ibyo binyoma ni ibi nicyo gituma Uwiteka avuga atya ati dore ngiye kuguca mu gihugu muri uyu mwaka uzawupfamo kuko wagomeshereje Uwiteka no muri uyu mwaka mu kwezi kwa karindwi ngana yagenje gute Hananiya yarapfuye kugomera iyo bakoresha ijambo kugomera harimo amategeko cyangwa ntayarimo harimo mu gihe cyose umuntu atereka abantu ko bakwiye kumvira amategeko y'Imana
uwo muntu nubwo yaba ari umubwiriza umeze gute aba ari umuhanuzi w'ibinyoma kuki navuze ngo ni mu itorero ry'imana nuko abo hanze bo basanzwe bagisha yuko kumvira amategeko y'imana adashoboka abo hanze twarabonye ko nababwiriza bayobye kuko basanzwe bavuga ko yesu yabambye amategeko kuki ku musaraba deja abo ni abahanuzi b'ibinyoma tuzana tubizi bya 16 iyo bavuga imyuka mibi itatu y'ibikeri bavuga n'umwuka w'umuhanuzi w'ibinyoma none yuko iki kibwiriza cy'ababwiriza b'abantu b'imana bari mu itorero ry'imana navuga ngo bagomba kuba bageze ku rwego rw'umuhanuzi w'ibinyoma uvugwa mu byahishuwe 16 kuko bose nk'uko intambara ikomeye yabivuze none basigaye babona ibintu kimwe intambara ikomeye yaravuze ngo abantu batejejwe n'ubutumwa bwa Marika wa gatatu ngo bezwe nabo bazava ku ejo bazasigara babona ibintu kimwe na bagenzi babo n'abahoze ari abanzi b'ubutumwa bwiza ngibi turimo turabisoma imbere yacu ubona yuko Hananiya nawe yabwiraga abantu ngo bagomere amategeko y'Imana ntacyo bitwaye yabwiraga abantu ati kugomera Imana ntacyo bitwaye ariko amaherezo ubona ko Hananiya yaje gupfa kandi Uwiteka ntiyari yaramutumye n'abantu bose babwiza ko kumvira amategeko y'Imana bidashoboka barahari muri kaminuza yacu barahari babyigisha mu itorero ryacu ku matorero atandukanye barahari babyigisha abakuru b'amatorero batandukanye barahari babyigisha abapastori batandukanye barahari babyigisha abalayiki batandukanye barahari babyigisha yuko kumvira amategeko y'Imana bidashoboka yuko ahubwo umuntu akurira muri Kristo bakabivuga mu buryo buri abstrait ariko ntibereka abantu ikimana yavuze bavuga uri imvugo ya Satani bavuga imvugo y'inzoka muri Eden nkunda kuko Walter ajya abivuga iyo expression Walter ndayikunda cyane Walter aravuga ngo it's a serpent language ni imvugo y'inzoka muri Eden kuko Satani yavuze ati Imana yarababwiye ngo gukora ibi n'ibi ntibishoboka ati nuko yazi ko nimubikora no gupfa mutazapfa donc Satani yabwiye abantu ko umuntu ashobora kwica amategeko y'Imana ariko agakomeza akitwa umuntu w'Imana ahubwo bigamutera kuzamuka akagera ku rugero rw'ubutungane rwatuma agera amera nk'Imana kandi isha amategeko y'Imana Ezekiyeli 22:25-26 aranditse abanzi bacyo bakigiriyemo ubugambanyi nk'uko intare itontoma igiye ku muhigo bamiza ubugingo bw'abantu ubutunzi n'ibintu by'igiciro cyinshi barabitwaye bapfakaje benshi muri cyo mu gihugu abatambyi bacyo bisha amategeko yanjye ku rugomo banzirura ibintu byanjye byera ntibashize itandukaniro hagati y'ibyera n'ibitejejwe ntibamenyesheje abantu gutandukanya ibyanduye n'ibitanduye kandi n'amasabato yanjye barayirengagije maze nsuzugurirwa muri bo gushyira itandukaniro hagati y'ibigenje gute y'ibyejejwe n'ibitagenje gute n'ibitejejwe kandi ibyejejwe n'ibitejejwe icyo nkundira bibiliya ntago igisiga ibintu biri abstrait biri abstract imana irabivuga batubwiye ibigomba kwezwa Imana yejeje bwa mbere imbere y'uko icyaha kiza Imana yejeje ubukwe ineza n'isabato nibyo bintu bibiri Imana yejeje dusoma mu ijambo ry'Imana mbere y'uko icyaha kiza donc batubwiye hano muri Ezekiyeli icyo Imana yavugaga abahanuzi batajya bapointaho abahanuzi batajya bavugaho abahanuzi bose baterekana ukuntu isabato igomba kwezwa ngo babwire abantu ukuntu isabato igomba kwezwa abo bahanuzi nabona abantu z'ibiki ibi nacyo ni ikindi kintu kiranga abantu z'ibiki b'ibinyoma hari umuntu umwe n'umudiyakoni ku itorero rimwe nari ngiye kurivuga Imana ishimwe ko ifasha umunwa wanjye twahuriye ahantu mu bukwe i Musanze noneho twicara ahantu muri restaurant tugiye kuganira n'umudiyakoni muri iryo torero ni rimwe mu matorero akomeye muri Kigali aratubwira ati pastor yigeze dukoresha inama nk'abadiyakoni aratubwira ati ibyo bintu byo kudateka ku isabato nta cyaha kirimo ati nge na madamu wanjye turateka ubwo pastor abaye reference ikuraho bibiliya n'umwuka w'ubuhanuzi ati rwose ibyo bintu byari ibintu bya kera ati guteka ku isabato ntacyo bitwaye n'ibindi murabona rero yuko ababwiriza bose batereka abantu uko isabato igomba kwezwa nacyo ni ikindi kintu cyerekana ngibi turimo turabisoma imbere yacu yuko ari abahanuzi b'iki b'ibinyoma kuko bishishije abantu amategeko y'Imana Zekariya 7:12-13 ndetse binangiye imitima imera nk'ubutare ngo batumve amategeko n'amagambo Uwiteka nyiringabo yatumishije umwuka we akayavugira mu bahanuzi ba kera murumva bajanyemo abahanuzi nicyo cyatumye uburakari bwinshi buturuka ku Uwiteka nyiringabo maze uko yaranguriye bakanga kumva niko bizaba nzarangura nange ko bumva niko Uwiteka nyiringabo bavuga n'ubundi hano baratwereka yuko abahanuzi bakomeje gutuma abantu bica amategeko y'Imana harimo n'isabato abahanuzi n'abahanuzi b'iki b'ibinyoma mu yandi magambo umuhanuzi y'ukuri
n'umuhanuzi ukora ikinyuranyo cya bino bintu byose tumaze gusoma akongeraho no kwereka abantu ukuntu bakwiriye kweza iki umunsi w'isabato. Kweza isabato ni ibintu byoroshye cyane, gufata imbuto ugafata umugati ugafata ji. Twarabibonye abantu twiganye ibyigisho byerekana ibigomba gukorwa n'ibitagomba gukora ku isabato n'uko isabato ikwiye kwitegurwa. Ni ibintu byoroshye cyane kurya ikibazo cyo kuvuga gushyushya kudashyushya n'ibindi. Umuntu aramutse akurikira ibyanditse mu nama zigirwa itorero agakurikira ibyanditse mu nama kumira n'ibyo kurya, mwese mwarabonye yuko mwandike muri comment. Hari umuntu uri mu Budage, sinzi niba ahari, yarambwiye yigeze amfotorera anyereka ifoto y'uburyo ari kwitegura isabato. Yarambwiye ati Alain, mbega ukuntu isabato yambereye umunezero. Ni umunyeshuri yiga mu Budage. Arambwiye ati iyi sabato yambereye umunezero. Asigaye agura umugati, aragenda akagura umugati n'imbuto n'utubuwate dutatu, akagura umugati n'imbuto n'akarahuri kaje gutya. Isabato ikamwirirwa ari umunezero, nta bintu bya stress ngo zo gushyushya cyangwa guteka n'ibindi. None bantu b'Imana, sinzi niba hari abantu babyandika muri commentaire, wenda turebe. Kuva aho twigiye uburyo kwitegura isabato mu buryo bworoheje, hari abantu baba barabikoze kugira ngo wenda batange temoignage gato cyane muri comment, kugira ngo bigaragare yuko byoroshye. Abantu nibo bagiye bigora kandi bigenje gute, kandi byoroshye, ndetse byoroshye cyane. Bo tugana ku musozo. Yeremiya 5:31, si ikibazo cy'abapastori n'abarayiki gusa, ahubwo n'abizera nabo nibyo bishakira. N'abizera barishakira ibyo bibwiriza. Hari abantu benshi bajya bavuga bati ntabwo nasengera kuri iri torero, nzajya gusengera kuri iri torero muri Kigali. Dufite amatorero abantu bamaze guselekisiyona, bati sinasengera kuri iri, nzasengera kuri iri kuko iri niryo riri civilize, niryo ririho ubutumwa bujyanye n'iki gihe. Uretse ko atari icyo gihe, kuko ubutumwa bw'iki gihe inyandiko dufite zivuga ubutumwa bw'iki gihe bwari bwo, ahubwo abantu bakwepa urebye neza bagenzura ugasanga ubwinshi muri bwari bwo ubutumwa bw'iki gihe. Yeremiya 5:31 yerekana ko ikibazo kidashingiye ku bahanuzi gusa n'abalayiki, nk'uko aribo abapastori n'abalayiki, ahubwo gishingiye no kubizera ubwabo. Haranditse ngo abahanuzi bahanura ibinyoma, abatambyi bagategeka bishakiye. Deja murabona abahanuzi nabi ibinyoma, turabibonye. Yewe n'abatambyi barimo bategeka bishakiye, babona abapastori, ariko n'abantu banjye ngo bashima ko bagenza batyo. Namwe abizera mukurikiye, Imana ibagarutse, amaherezo yabyo se bizagenda gute? Murabona yuko n'abizera nibyo bashaka barashaka ko bahanurirwa ibyo bintu, barashaka ko babwirizwa ibyo bintu byose tubonye byitwa ibinyoma. Donc bashaka guhanurirwa ibyigisho twavanye mu madini y'inzaduka byitwa vino. Ibyo buriya mbivugera cyangwa byihorere, reka mbivuge nifashe mu maso. Nababwiriza abahanuzi, tugaruke gato ku bizera. Ngiye kubivuga ariko nipfutse mu maso. Nabizera bangahe cyangwa mwe mukuri iki cyigisho n'abazagikurikira, nabizera bangahe batagishaka ubutumwa bw'ukuri Imana aragisha itorero ryayo, ahubwo basigaye bikundira ibibwiriza bya Hortense Mazimpaka? Njya mbibona ku mastatus y'abantu kuko nimero nyinshi z'abantu mfite ngena abadivantisite. Bagasharinga ibwiriza bya Hortense Mazimpaka, bagasharinga ibwiriza bya Kabanda Minyone, zigira inshuti Tayisire n'abandi. Kandi bose tuzi ko ijambo ry'Imana tubwira ko ubutumwa batwaye ni vino. Vino ya Babuloni ntabwo byo ntinya kubivuga kuko ijambo ry'Imana bivuga. None ntibishimira kuvuga tubwiye ngo n'abantu banjye nibyo bashima. Mwebwe muracyashima ubutumwa bw'ukuri cyangwa murishakira ibyo ngibyo? Murishakira ibi? Muracyashaka ubutumwa bw'ukuri cyangwa muracyashaka ibyo by'ababwiriza by'abagore ngo barize iki? Abantu benshi bajya babinyandikira bakambwira bati rebe uwo muhanuzi ibintu Imana yamuvugiyemo, uretse ko ntajya mbona umwanya wo kubifungura. Benshi murabizi muri inshuti zanjye, benshi bamwe muri mwe mujya babinyohereza. Bantu b'Imana, ibi ni ukuri cyangwa si ukuri?
kuko si ikibazo tugomba kureba ku bahanuzi gusa, ahubwo abo bahanuzi si twe tukaba dutuma bahanura iby'ibinyoma. Kikondo urumuri rutangiye kuba rwinshi, ariko n'ubundi turimo turagana ku musozi kashimata mike. Si twe natwe dusigaye dutuma abahanuzi baba abahanuzi b'ibinyoma, kuko nibyo dushaka, bityo bigatuma n'ababwiriza bavuga ati okay, kuko abahanuzi n'umuri basanzwe ari ibinyoma, akavuga bati kuko ibi ari byo public ishaka, reka ari byo natwe tugenza gute tubwirize, kuko tubona bitwara batya, reka natwe ariko tusigaye natwe twitwara, kuko tubona izi ngingo ari uko bisobanura, ariko natwe tusigaye tugenza gute tusobanura. Reka dusoreze ku isezerano rishya, turebe icyo Yesu none yavuze mu isezerano rishya ku bahanuzi b'ibinyoma. Matayo 7:15, ni iki Yesu yavuze ku bahanuzi b'ibinyoma mu butumwa bw'isezerano rishya? Haranditse murinde abahanuzi b'ibinyoma baza aho bari, baza aho mwinda abahanuzi b'ibinyoma baza aho muri basanye ntama, ariko imbere ari amasega aryana, muzamenyera ku mbuto zabo. Mbese hari abasoroma inzabibu ku mugenge cyangwa imbuto z'umutini ku gitovu? Umuntu wese umbwira ati mwami mwami, si uzinjira mu bwami bwo mu ijuru, keretse ukora ibyo data wo mu ijuru ashaka. Benshi bazambaza kuri uwo munsi bati mwami, ntitwahanuraga mu izina ryawe, ntitwirukanaga abadayimoni mu izina ryawe, ntitwakoraga ibitangaza byinshi mu izina ryawe? Nibwo nzaberurira nti sinigeze kubamenya, nimumve imbere mwa nkozi ibi bimwe. Muri Bibiliya y'Icyongereza ya King James Version narebye nsanga banditse ngo depart from me thy lawlessness. Donc nimumve imbere cyangwa mumveho mwebwe abica amategeko y'Imana. Mu yandi magambo, inkozi ibi n'abica amategeko y'Imana. Donc aba bahanuzi b'ibinyoma bose barimo baravugwamo hano n'abica amategeko y'iki y'Imana. None ibi bwiriza dukunda muri kino gihe nibyo ababwiriza bumvira amategeko y'Imana, cyane ibyo ababwiriza bica amategeko y'Imana, kandi bavuga ko kwimvira bidashoboka. Ibi bwiriza dukunda ni ibi, nijya wumvira amategeko y'Imana cyane ibyo abica amategeko y'Imana, nk'uko mvuze amazina amwe y'ababwiriza, of course batemera iby'isabato, batanemera ko ari by'ukuri, bica amategeko y'Imana. Bamwe muri bo barabizi, abandi benda ntibabizi, ntawe naciriye urubanza, ariko aho bari sofa ubutumwa batwaye butuma Bibiliya ivuga ko ari vino. Mwansubiza muri comment tukareba. Matayo 24:11-12 twa twahasomye, n'abantu benshi inyuma bazaduka bayobye benshi, maze kuko ubugome buzagwira. Ubugome mu rwandiko rwa mbere rwa Yohana 3:4 bivuga ko ubugome ari kwica amategeko y'Imana. Ubugome buzagwira, urukundo rwa benshi ruzagenza gute? Ruzakonja. None yuko kwica amategeko y'Imana nibyo moteur, nicyo gisunikira abantu kugira ngo none bibe byemeje jenakuzana yuko ari abahanuzi b'iki b'ibinyoma. Kandi abahanuzi b'ibinyoma umugabane wa kabiri, Matayo 24:24, ni uko kuko benshi abita Kristo n'abahanuzi b'ibinyoma bazaduka bakora ibimenyetso bikomeye n'ibitangaza, kugira ngo babone uko bayobya n'intore n'ibabigenza gute, nibabishoboka. Bantu b'Imana, murabona neza yuko abahanuzi b'ibinyoma ntabwo twabonye yuko tutagomba kubashakira hanze, kuko hanze basanzwe bahara b'ibinyoma, ariko n'abo muri twe nibo kibazo gikomeye, kuko bazaba bari ku rwego 100% ruhwanye n'urwabo hanze bagenje gute bariho. Ese iki kigisho kiri kumvikana cyane? Ngo kiri kumvikana, kuko ni ingenzi cyane yuko tudekoda, ni ingenzi cyane yuko ducukumbura tukamenya abo Yesu yavugaga, kuko twatangiye dusoma yuko ari abazaduka muri mwe. Kandi muri Yeremiya tukabonye yuko iteka Yesu abo yavugaga bari abo mu bwoko bw'Abisirayeli. Luka 6:26, muzabona cyane abantu bavuga neza, kuko ariko nako bagenje basekuruza wabo. Muzabona ishyano abantu bavuga neza, kuko ariko basekuruza wabo bagenje abahanuzi b'ibinyoma. Mu yandi magambo, dufite ababwiriza bakikira kwimvira abantu, babuza abantu batavuga ibyaha mu izina, badashika gucyaha ibyaha mu izina, basigaye basambana, bemerera abantu kujya kwitwara nk'uko amadini yo hanze yitwara, bica amategeko y'Imana. Donc bya bintu byose twasomye, bityo bigatuma abantu bavuga neza, bakagaininga popularite, bigatuma bakundwa n'abantu benshi cyane, yego bakibwiriza ibwiza byo gusetsa. Bibiliya yatubwiye ngo muzabona ishyano abantu bavuga neza, kuko ariko basekuruza abo bagenje abahanuzi b'iki b'ibinyoma. Ugenzure niba uwo mugabane utuma uko abantu bakuvuga neza, kuko udacyaha icyaha, bakuvuga neza kuko utereka abantu umurongo bakwiye guhagararaho. Ako niko basekuruza wacu bagenje abahanuzi b'iki b'ibinyoma, niko bagenje abahanuzi b'ibinyoma.
amagambo asoze tugiye kwesa muri kino kinyamakuru cyitwa ibimenyetso by'ibihe cyasoze tariki 31/03/2023 1998 handitse amagambo yerekana yuko aba bahanuzi b'ibinyoma aba bantu ba bigisha abantu bakazageza ubwo bashyigikira n'icyumweru babageze ku murongo wababwiza abigisha cyangwa se abigisha cyangwa ababwiza basenga ku cyumweru bariho bari ku rwego nk'urw'abantu bazanye umurimo umuriro udasanzwe mu buturo bwera kandi murabizi ko Imana itigeze yihanganira abantu bazanye umuriro udasanzwe mu buturo bwera niko Imana itazanihanganira aba bantu babwiriza ibinyoma cyangwa se bigisha ibinyoma baturutse mu bwoko bw'Imana haranditse ngo abantu bose badaha agaciro isabato y'Uwiteka mukurikire maze bagahitamo kweza umunsi wa mbere w'icyumweru buriya niba intambara ikomeye yaratubwiye ngo tuzagerwa ku ruhimbi rwacu ababwiriza batubwira ngo tweze icyumweru ibi bintu bigiye gusohora abenshi muri twebwe mu bariho tuzabirebesha amaso abantu bose badaha agaciro isabato y'Uwiteka maze bagahitamo kweza umunsi wa mbere w'icyumweru baba bari kuzana umuriro w'ibinyoma mu nzu y'Imana ni isabato y'ikinyoma Imana si yo yabibategetse ese Imana izabemerera ko bayubahiriza abantu benshi bagiye bashyiraho ibihimbano byinshi bafashe umunsi usanzwe uw'Imana itejeje maze bakawambika ugukiranuka uwo munsi bawita uwejejwe gusa ibi ntabwo biwugira umunsi wejejwe niba yuko abantu tureke n'iby'iminsi n'ibindi bikorwa abantu bagiye bavuga bati ugasanga nk'ubu ngubu tubenda tuvuge kuri health reform message ubutumwa wenda bubwira abantu ibyo bagomba kugira ibyo batagomba kurya ntimubona yuko abantu basigaye barejeje ibintu Imana yaciyeho iteka nubwo wabyeza nubwo uri pastoro uri ku ruhe rwego mu nzego zigize itorero ukabyeza kubyeza kwawe ntago bituma bitabyera mu maso y'Imana nubwo uri umubwiriza ukomeye cyane ugaha abantu uburenganzira wenda bwo gukora ibintu Imana yaciyeho iteka ukavuga ngo ntacyo bitwaye tugiye gusoma hano baratubwiye ngo kuba umuntu yakweza ibintu Imana itejeje ntibibigira ko byahise byenza gute byahise byezwa ahubwo baranditse basuzugura Imana kubwo kwemera ibyashyizweho n'abantu maze isi yose ikabyemera nk'isabato ya Gikristo gusa siko Imana yabivuze nk'uko Nadabu n'Abihu babigenje aba bagabo nabo bazana umuriro usanzwe mu buturo aho gukoresha umuriro ugenje gute wejejwe murabona yuko icyaha cya Abihu na Nadabu bakoze imbere y'Imana icyo cyaha murabona ko aricyo cyaha gihwanye n'icyo abantu bose bakora iyo barimo barazana ibintu Imana itejeje tugashaka kubyeza nk'uko twabibonye mu biranga mu bintu byinshi birenga 13 tumaze gusoma biranga umuhanuzi w'ibinyoma murabona neza yuko uko abantu baheza ibintu Imana itejeje bisoza wiswe umuhanuzi w'ibinyoma kandi ijambo ry'Imana ritubwiye neza yuko ibyo ngibyo bihwanye no kuzana umuriro utari uw'ukuri ukawuzana mu buturo bwera Imana idufashe kugira ngo duhindukirire Imana ndasaba Imana cyane kugira ngo Imana igufashe kugira ngo ujye mu murongo muzima w'Imana niba wari mu murongo udakwiriye niba uri umubwiriza ukaba wakoraga ibidakwiriye niba uri umupastoro ukaba yemereraga abantu Imana yakuragije kuba ukabibura mu nzira zitakwiriye niba uri umubwiriza ukaba wabwirizaga ibintu bitari ku murongo muzima nk'uko ijambo ry'Imana ritubwiye niba uri umwizera ujyana abantu ushaka cyangwa se ushishikariza cyangwa se ukunda gusharinga ibintu by'ababwiriza b'ibinyoma abaririmbyi b'ibinyoma urakoze titi nabonye list washyizeho y'abaririmbyi dusige dukunda indirimbo zabo zivuga yuko naho twapfa twizeye guhita tujya mu ijuru bararirimba ba Israel mbonye urakoze wabishyizeho Imana dufashe kuko twabonye ko si ikibazo kiri kuri bamwe gisize abandi ahubwo ari n'igihe kuko abizera aribo babishaka twabisomye muri Yeremiya 5:31 bisoza n'abahanuzi bahanuye ibinyoma Imana dufashe buri muntu wese ku rwego ariho kugira ngo nk'uko tubibonye ye kuba umuhanuzi w'ibinyoma cyangwa ye gusunikira ababwiriza b'Imana kujya babe abantu z'ibinyoma Imana dufashe kugira ngo itubabarire urakoze cyane Imana dufashe kugira ngo twihane umuntu wese yihane tugarukire Imana bikitwa none Imana itubabarire Imana ubwe bisezeranye
yasezeranye yuko nituyisanga tukiyisanga twicishe bugufi izagenza gute izatubabarira imana idufashe kandi yakiri kwitanga kwacu mu izina rya Yesu amen munyemere dusoze mu isengesho twirageza imana dusenge mana yacu mana dukunda turagushimiye cyane izina ryawe rihabwa icyubahiro utuye mu ijambo ryawe utusobanurire byinshi ku bantu z'ibinyoma twibwiraga yuko abantu z'ibinyoma burya ari abo twafashe amazina yabo cyangwa ari abo mu madini yo hanze icyakora kuba byanditse mu Mateyo 24 kandi tukaba twarabonye yuko itureba tukaba ari mu itorero tubonye uburyo bifitanye isano natwe cyane twagucumuyeho twakoze ibyangwa n'amaso yawe mana tubwacu tw'abantu z'ibinyoma ku bwacu twatumye n'abahanuzi wadutumyeho bahinduka abantu z'ibinyoma turakwinze kugira ngo tubabarire wakire kwitanga kwacu mu gihe nk'iki tugushimiye kuduha itangiriro rishya kandi tugushimiye yuko mana utubabarire gukendwa kwacu ukomeze kuduha amahirwe kugira ngo ijambo ryawe turyige satani arimo arirwanya cyane ukomeze kudufungura amahirwe kugira ngo twige ijambo ryawe tubashe gusobanukirwa byimbitse iki gice kuko tubwiye neza yuko ari igice kitureba muri kino gihe ishimwe n'icyubahiro byanyu iteka ryose mu izina rya Yesu amen amen imana ibahe umugisha imana ikomeze ibahe ibihe byiza kandi umwami Yesu abarinde uko amahirwe azongera kuboneka nabasobanuriye impamvu ki izagituma dukora ibyigisho mu buryo butandukanye mu gihe cyose nkiri hano andi mahirwe nongera kuboneka ndabashishikariza kurikira Facebook yanjye na Twitter afite nimero yanjye kuri status murabibona nzajya mita nsharinga no ku ma groupe n'ahandi hantu mu gihe opportunité présence nkabona hatuje nk'uku rwose nzajya mita mbabwira ko tugomba kwiga imana ibahe umugisha mugire umunsi mwiza